ni bande bakiri mu gakiza mujye mubonana bataragwa ngo barambarare nka yige iyo rye ryakukiye mu ndaya ubwo ngo mwarwaniye umusore kugira ngo binakuke ricikemo kabiri. Njero nabonaga nese kugira complexe nta guseka ntaki nje nzi ko naryinyo burundu ufite nubwo bakuvuga ngo yari yasinze ntabwo yari yasinze nese wakubitiwe kusinda sandi umuntu usa nk'abakobwa ntabwo bivuze ko ari ibintu birebire. Niryo jambo navuze na n'ubu ndacyari subiramo kuba nsa n'abakobwa ntabwo ari cyo kintu cyavuga ngo ndasuzugura. Akaba ari impamvu se bagukuye iryinyo yige Imana abana nayo sibyo kandi bakabana neza n'umuturanye mwiza uramuntu kandi rwose bakabana akiyakira nawe rega n'umuntu nkatwe safite umubiri se cyane aho guhimba ntabwo ari byiza simbikunda njye ntabwo umuntu arampimbira ko nshobora no kumubwira amagambo mabi kubera ko umuntu yaba yarampimbiye simbikunda mu buzima bwanjye ntayo nigeze mbona ahubwo natwanajwe n'ukuntu nagiye kubona nkabona iryinyo ryacitsemo kabiri biranancanga nabese hari ikintu ko urumva mu gihe nashaka kuvuza induru byari byanze umva bari bamfashe umunwa bafashe n'amaboko n'amaguru bankorera ibintu mu buzima kuva nakitwanye nimwe mwa mbere nari nkubiswe inkoni ntazi umubare wazo hanyuma kuba rero warigeze urugo ukabana n'umugabo mugenzi wawe ndetse yige wihangane biteye agahinda biranababashe benshi bari baza amakuru yawe ariko uyu munsi barayamenye yige urumva yanyuze mu bihe bitoroshye aje usanga atari ibintu nawe navuga ko sinzi ibintu wagira ngo sinavuga ngo ni sinzi kuntu nabivugamo uba twarabanaga umugore n'umugabo sometime rimwe nkagenda naba nagiye gukora nk'icyo kiraka naza nkasanga hari umuntu uhavuye. Yige mujye mumuba hafi no mu biganiro mukora mumuhumurize ati kuko yige ameze nk'umuntu w'ikihebe ameze nk'umuntu wihebye ati nyuma yo kumenya ko yanduye sida yikuye mu butinganyi. Hanyuma ari icyo kintu kibuga ituvuga ngo ibi bintu ano makosa nyashinja umubyeyi ati niba yaranguriraga gakanzu cyangwa udukweto tw'abakobwa ati ntabwo nashinja umubyeyi ngo kubera sinzi ariko ngiye namaze kumenya ko narapereje nsanga ni ibintu biva nko mu miryango ni ibintu ugenda bikurikirana. Hari undi muntu mufite nawe di single search single and searching yige murabyumva yige atanze kandidatire rero cyane. Hanyuma rimwe na rimwe hari igihe umuntu avuga ati mana njya mbigerageza nkumva ndashaka kuba umugabo ariko byaranze hari igihe ukijya cyicara ukabigerageza bikanga mbere narabigerageje ngo ndebe ko bivamo kwa kundi ujya kubona ukabona ngo umuhungu mu gitondo ubundi bavuga ngo 11:00 ngo ni 11:00 bajya kubona nk'umuntu none kuko niga muri secondaire muri secondaire ngo icyo gihe waranaga n'abahungu noneho ko nentana nahagaho nshaka nahagaho nshaka najya mu bakobwa nararyamaga n'abahungu nkaryama bakakwemera amakobwa se kuko abenshi kunundi nagendaga n'abakobwa ntabwo nigeze ngenda n'abahungu keretse iyo navugaga ati uyu munsi ndarara muri doro yanjye kuko njye no gutangira nagiye muri doro z'abahungu niho bajyanye ibikoresho byanjye ariko nabwo naryamaga mvuga ati naryamaga ndakenge mvuga ati ntashobora gushiduka arumfashe nkaryama meze ngo umucyo ugufashe umukobwa umuhungu avuga ati kanyama meze ngo mishishisho rimwe bwajya gutya nkongera nkajisha ryarindi ryararikanuye hase ngo cya kintu ko mbona gishinze nk'urutoki n'ibiki meze ngo wowe wapi nkamwe yego kumana nkabona mu box aya baga bambaye nkabona yego kumana nkabona bamwe bose 11:00 yego kumana nizo ziri gurushira hari ikintu ndi kubona kimeze nk'urushinze nk'urutoki gutya bango raro nunu n'urushinze Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze umerereye mu mpande zose z'isi turabasuje cyane abari mu Rwanda n'abari muri diaspora muri rusange turabakunda cyane tugarukanye na Yige nyuma y'igihe kirekire cyane agiye kutubwira amakuru atubwire aho yabaga benshi nabonaga musigayemo mu mbaza
ewana yige nguhaye ikaze ku Gasaro murakoze nanone cyane meze ute meze neza urakomeye yego abantu bari bamaze iminsi bakumbaza pe ntakubeshye ibaze urabizi nabikubwiye Eh, ati ariko bari yige barambuze. yagiye he yige byamugendekeye bite bambwira ibi n'ibi ndaza kubikubazaho ndavuga yige ariko se wamugani niba abantu benshi bari kumumbaza gutya kubera iki ntamutumira akaza agasubiza abakunzi be suko Mm. ko mpari se nanjye kubasubiza tayari kubasubiza wari umeze ute shandaho niko nyine Mm, ariko ako nyine umuntu aba yibereyeho yihugiyeho mm, ari mu bindi bintu bigatuma rero ataboneka ego yego ubuzima buhagaze gute rero muri Kigali ubuzima buracyari kwa kundi ntibujya buhinduka Mm, noneho ubu ngubu kuva none n'umuntu yaragiye no muri ghetto bisigaye byarabaye kose n'insazi ibisazi byatari atigita ashaka mva hirya no hino hose umuntu aba atigita areba ko byavamo ubuzima bwa gato bumeze gute rero ubuzima bwa ghetto nyine ku muntu uba utangiye njyewe navuga ko atari ubwa mbere ngiye muri ghetto ni nk'ubwa kabiri ni nka gatatu ni inshuro ya gatatu noneho niyo mbayemo ariko ubuzima bwa ghetto ndabuzi nzi ukuntu buvuna nzi ukuntu buryana atahari ariko nyine umuntu aba apfundapfunda inkuta zose akareba ko hari bimwe yasaduka wari wasura Joniri turi kubipanga ariko namwe mwabaye inshuti mbi oya kubera yuko twese twaratandukanye yego no kubonana buri wese aba yihugiye uramubwira ati dupange gahunda tujye gusura umuvandimwe ugasanga akamubwira ati sha ntabwo mpari ndi mu kazi ndi business ndi kuboneka n'uwo munsi muri gupanga basi ngewe muzagende mujyeyo muzambwire akamesaje nzakanda akanyenyeri ni bande bakiri mu gakiza mujye mubonana bataragwa ngo barambarare nka yige kubera ko ntagikunda kubabona cyane kubera ko akenshi mba nari na hano hafi mba nagiye mu biraka byo guteka akenshi nkunda kubona muri ino minsi maze igihe ndi kubona ibiraka byo guteka cyane ntabwo mpenga kubonana nabo ngo menye ngo uyu ari hehe ngo ari hehe kuva twagatandukana twabonanye nk'inshuro nka zingahe hanyuma se hari amakuru numvishe ndanayakwibariza ko ngo mwagiye mu ndaya zigukura amenyo nibyo izo ndaya iryo ryari ryakukiye mu ndaya indaya ubwo ngo mwarwaniye umusore ngo birangira reka bino kugira ngo binakuke ricikemo kabiri byacitsemo kabiri ko none ntaririmo ririmo ririmo harimo igice njyewe nabonaga nese ko ugira komplexi nta guseka ntaki njyewe nzi ko naryinyo burundu ufite harimo igice kuko n'ibyabaye nta naho bihuriye n'ibyo bakuvuga nta na hamwe binahuriye n'ubwa mbere byumvishe ni inshuro ya gatatu mbyumvishije nta n'ahantu na hamwe binahuriye kuba njyewe najya kurwanira n'umuntu kuko ntabwo uzajya kurwanira umuhungu n'umukobwa navuga ngo ngiye gufata umukobwa ngiye kurwana nawe oya yari umuhungu ku muhungu nyine kwa kundi abantu bakunda n'abahuje ibitsina ashobora kurwana nyine bapfa umuntu none n'ubwo tukarwana reka shabana byumvishe nabi n'amakuru ntabwo bazi kuyatahura iyo bazi ko barayatahuye bari kugera kuri RIB wagezeyo naho cyane byabaye birebire kugira ngo rino ryinyo rimere gutya waricikiye hehe se mu Gikondo n'ubundi iwanyu iwawe aho nabaga mbere ntarimuka kuko aho nabaga mbere sinkihaba nimukiye hino yaho none se umuntu yagusanze mu rugo aragukubita mpaka ibyo yarikura habayemo ihohoterwa ko igihugu cyacu nta hohoterwa rijya ribamo yego mana none Gikondo byari bimaze igihe byeze si kuvuga ngo ni iki ni kwa kundi ni kwa ko Gikondo yaramaze igihe bavuga ibintu by'ubujura n'iki kuko nagiye kurega nese ninde wagukubise ntabwo uri kuduha amakuru ni uwo munyerondo ni abanyerondo niko navuga nese bagusanze mu rugo bapfa gukubita nta kintu ntabwo ari mu rugo bansanze ndi ahantu ku muhanda ndi kumwe n'abantu bo muri karitsiye urubyiruko rugenzi rwanjye duhagaze ahantu ku kibuga duhagaze twe turi ahantu hari n'amatara n'ibintu bagiye bashyiraho n'abantu bagiye bavuga ku ruhande bagiye bavuga ibintu bitandukanye ariko ngewe abana bose narabahamagaje baravuga ati ufite abatangabuhamya yuko nta kintu kibi baba barakoze
namubwira ni ukuri Imana ninda bafite abana barankundira baraza ni urubyiruko rurazamuka tujya kuri polisi barabivuga baravuga ati twebwe nubwo bakuvuga ngo igihe yari yasinze ntabwo yari yasinze. mwese wakubitiwe gusinda Si no gukubitira gusinda kuba ndi jyewe ige meze gutya. ni ukuvuga wakubitswe Njyewe kubera nagiye uri kubona umutinganyi. umuntu umwe niwe baraje basanga duhagaze nibyo nshaka kukubwira basanze aho mpagaze ndi kumwe n'aba bana baraza baravuga ko nyine ndi kuri telefone ku ruhande kubera ko twe turi kuri side imwe n'aba bana twicaranye nari mfite amafaranga numvaga uwo munsi nta kintu nshaka gufata numvaga nta kintu nshaka numvaga mfite stress zanye mu mutwe wanjye nari maze iminsi mbuzana amafaranga mu nzu numva mfite ntazi ibintu bari n'abantu baje mu nzu baranyiba amafaranga ibindi byose birasigara kandi amafaranga yo kwishyura inzu urumva nahise njya muri stress yo gushaka andi mafaranga kugira ngo mbashe kwishyura inzu. So noneho muri iyo minsi urumva icyo gihe baraza nyine basanga aho mpagaze ndi guhamagara nandi mvugana n'umuntu uba i Cyangugu umushuti wanjye ndi kumusaba serivisi ndi kumubwira ati wambaye barukanguriza amafaranga ko nzakwishyura basanga ndi kuri telefone baraza basanga barambwira ati va kuri telefone bwira umuntu twe turi kumwe ndamubwira ati uretse gatoya nongera ngo uhamagare ndabona haje abayobozi niko namubwiye abayobozi bari namwe n'abanyerondo mbonye ndabona baje bansatira bari bahagaze iruhande rwanjye bari kumbwira ngo barashaka ko tuvugana nyivaho ndahagarara ndangije baravuga ngo bite ngo twabone no gusuzugura kuko rero nambaye ingofero nifite wa musatsi wanjye wo hejuru ntarawogosha ndangije ngiye kubara mwaravuze ngo ubundi ko mbona uyu nguyu asa n'abakobwa ariko muri bo n'abana bahungu umwirondo umwe atabwira uwo musekara atamubwira ati wapi uyu nguyu ni umuhungu niko asa n'abakobwa ngo ndambwira ko se nta kibitwaye kuba mpagaranye nabo ngo hoya ngo niba ufite agasuzuguro ngo ntibakuzamukane naragiye nanjye nashidutse mbona iryinyo ryacitse kuko ibintu bankoreye ntabwo mpamunwa sinshobora kujya kubivuga ko ni ibintu bibabaza ku mutima wanjye ni ibintu bimbabaza uko byagenda kose ushobora kuba wenda hari nk'amagambo atari meza wabasubizaga kandi urumva burya abayobozi kandi nabikubwiye ko ndi muri stress nawe ukabasubiza bikurikije imimerere urimo uko bambwiye uko bambazaga niko nabasubizaga wowe ko bakubaza bifite bya bibazo nawe urabasubiza ukurikije ibibazo bifite ariko kuba ndi umuntu usa nk'abakobwa ntabwo bivuze ko ari ibintu birebire niryo jambo navuze na n'ubu ndacyarisubiramo kuba nsa n'abakobwa ntabwo aricyo kintu cyavuga ngo ndasuzugura akaba ariyo mpamvu se bagukuye iryinyo yige ndavuga ngo nanjye nashidutse njye naratashye kuko ibintu bankoreye sinimashaka no kubivuga ni ibintu byambabaje kuri njye kuko namaze hafi nk'ukwezi kose nirwa kwa muganga kuko byagezeho bintera infection z'impyiko amaguru arabyimba kubw'amahirwe sibye Imana yonyine niyo yandokoye. infection z'impyiko bivuye kuri ryinyo se oya ibyo bankoreye. hanyuma wagiye mu buyobozi se rero ko tuzi ko u Rwanda rwacu rutanga ubutabera uko bikwiye wagerageje kuba wajyamo nagiye mu buyobozi ngo agiye he yige nabaje kuri polisi kuko barambwiye ngo abantu barambwiye ati wowe ntuyutire kujya kubivuga mu kagari ahubwo wowe kora tuduru ujye kuri polisi sitasiyo ya polisi y'Igikondo ubivugeyo baraguha igipapuro ukijyane Kacyiru kopitari ujyeyo nurageza baragucisha mu cyuma barebe ikibazo gifite uko kimeze ndagenda njya Gikondo kuri polisi sitasiyo ya Gikondo njyayo barambwira ngo kuko nagiye ari ku munsi wa gatanu ariko gatanu ko niho nari mbashe kubona imbaraga zituma iryinyo rikimeze utyo se utarajya kwivuza iryinyo rero naryihoye ndafata n'ubundi iryinyo nta kibazo ntacyo bintwaye ntago wavaga amaraso ntago ndakubwira njye nagiye kubona nta maraso nigeze mva mu kanwa ntayo nigeze mbona ahubwo natangajwe n'ukuntu nagiye kubona nkabona iryinyo ryacitsemo kabiri biranancanga nabese hari ikintu ko urumva mu gihe nashaka kuvuza induru byari byanze umva bari bamfashe umunwa bafashe n'amaboko n'amaguru
bankorera ibintu mu buzima kuva nakitwa njye nimwe bwa mbere nari nkubiswe inkoni ntazi umubare wazo. Nagiye kuri polisi ikirego ndagitanga banyohereza Kacyiru bampa igipapuro gisubiza igikondo utambwira ngo nijyane mu kagari ndakijyanayo. hanyuma polisi bakubwira iki rero? Kuri polisi urumva Kacyiru base bambwira ngo ni iki Gikondo ninsuye kuri sitasiyo ya polisi mbajyane iki gipapuro ndakibajyanira batabamenyeza ikindi gipapuro njyana mu kagari nyigezayo. Nkihagera ubwo muri iryo joro hari habaye indi dega yindi y'umwana bashaka kwaka telefone ari nijoro avuye mu kazi w'umusore wirukanyira iwabo wamusangayo nawe baramukubise we yagiye no mu bitaro yamazemo ibyumweru 3 mu bitaro. Na nyuma yaho birakomeza njye ntegereza ko ku kagari bazampamagara. Gusa ibyo bintu uvuga ni ukuri? Njye mbihagaze n'amaguru yanjye yombi kuko hari ikintu abantu bashobora kwibaza ati ese none yiga ibintu arabivuze biramutse atari ukuri wenda igari ikindi kintu yazize ntiyaba ari kurenganya. Nta kindi kintu ninyeze nzira wajyaga kurega wavuga ko ari abanyerondo baguhohoteye bareka karimo kabeshya kandi njye ko njye babanjirijeho abantu bose barabivuze ati uriya mwana bamwujijije ubusa. Impyiko zarakize? Impyiko zarakize nta kibazo mfite ubu ngubu ndi normale ndashima Imana ko nakize cyo kintu nshimira Imana n'abanyitayeho bose ndabashimira. Icyo kintu cy'amashimwe ahubwo gikomeye kuko impyiko nazo burya ntago ari nziza iyo ubonye uzikize ushima Imana. No kurwara impyiko ebyiri ni ikibazo njye ngezeho no kugira ngo mve mu nzu byose ko bagomba kunterura kugira ngo banterure njye hanze kwicarayo cyangwa se njye kuri toilette byose ko agomba kuza umuntu akamfata kugira ngo mbashe kwicara. Hanyuma kuba rero warigeze urugo ukabana n'umugabo mugenzi wawe ndetse yige wihangane biteye agahinda biranababaje benshi bari baza amakuru yawe ariko uyu munsi barayamenye yiga urumva yanyuze mu bihe bitoroshye by'uburwayi by'uribwe ariko reka mvuge ngo na nyuma ya zeri Imana irakora. Twebwe tushobora kubona ko ibintu byarangiye nko kuvuga uti nari ndi habi mbona nihebye ariko Imana irakuzura urumva rero dushima Imana. Hanyuma yibwe niki kihe kintu gishobora gutuma rero warigeze urugo bikanga ukaruvamo kandi wa muntu mwarabanye uvuga ngo duje igitsina turakundana? Uriya muntu impamvu naje gusanga adashobotse naje gusanga atari ibintu nawe navuga ko sinzi ibintu wagira ngo sinavuga ngo ni sinzi ukuntu nabivugamo uba twarabanaga n'umugore n'umugabo sometime rimwe nkagenda naba nagiye gukora nk'icyo kiraka naza ngasanga hari umuntu havuye. Muri make mwapfuye gufuha? Njye namwe ati nzanye inyanya n'inyoni ko namubwiye. Urumva rero icyo kurakaje ni ugufuha? Narafushye ntago nta muntu udafuha ntawe. Ndabyemera rwose. Yaba ku muntu no gukomeza sometime umwe umva umuturanye aragwamagara akubwira ati hari umuntu tubonye winjiye mu nzu kandi basi banakinga. Ubwo urumva nyine aba yansuzuguye ntago ahazwa n'indyo imwe abashaka guhora arya abona tebo yuzuye ibiryo. Urumva rero umuntu nk'uwo nguwo n'inda yarayikweduye ubu urahukanye? ntahukana bose bitamaye amahoro bimaye amahoro aho nsigaye nituriye. Tubwire ujya kwahukana si ubwo byagenze bite? Ndumva ntago waragiye ufata utwangushye twawe urisohokera? Komana nagiye manza nshaka inzu bucece atabizi ndayishaka ahantu ndangije njya ntwara kamwe ku murongo. Utanamusezeye se? Jewe ntago njya nkunda kubwira umuntu ko ngiye kuko ndamutse bikubwiye iyo unyeretse emotion zawe ndumva nanjye mbabaye bigatuma sundi nari ngiye reka magume kuva mbwiye ngo nsabye imbabazi kandi ngiye ahubwo safazari na wazinsaba naragiye akubwa nshaka narakubabare no kuri Imana pe ntacyo mpfa nawe uzakora ibyo wumva ushaka ibyagushimishije kuko n'ubundi ntago wazibona isafuriya imwe babigusaba ko ugomba guhabwa n'amasafuriya menshi urumva bacyajarajara ntago uzi icyo washatse ntago
wigeze ugiha agaciro. So rero komeza ujarajare nka vandarateri mba niho umuyaga ujya hano naho nakawa cyangwa nk'idarapo barimeze gutya niruha n'umuyaga. So ngewe nanagiye namusezeye ku munsi wa nyuma nacunze agiye mfata ibisigaye byose ndajyana. hanyuma hari abari buze kwandika comment ati niba yige yarageze naho ajya mu rugo ati nka yacitse umurizo nta mahana. No, nabigiyemo mvuga ngo uyu muntu agiye kumpoza amarira y'ibyambayeho kuko nyuma yaho nawe yarabimenye menye ibyambayeho ndavuga ati uyu muntu gende mwegere nta kibazo. abona mpumurije nkumva nsubiye mu byishimo byanjye nk'ibyo nahozemo kumbona mbere, ariko kugira ngo nishime hatumye ahubwo noneho ndushaho kurakara no gukomeza nimeze nk'uwigunze. hanyuma se yige nicyo kintu ujya ubwira abantu rero. Nabonye hari abantu simbizi n'abafite icyo mupfana ntago mbizi nkabona umuntu aranyandikiye ati yige mujye mumuba hafi no mu biganiro mukora mu muhumurize ati kuko yige ameze nk'umuntu w'ikihebe ameze nk'umuntu wihebye ati nyuma yo kumenya ko yanduye sida yikuye mu butinganyi. Hari uwambwiye ngo ni mwene wanyu ati se yige mupfana iki ati nuwo muri famille ya hafi ati gusa ntago nifuje kukubwira amazina yanjye kuko ati yigaranzi ati gusa njya mbona mukora n'ibiganiro atari ko uzamubere nka sister ujye umuhumuriza. Mpita nibaza ese icyo cyaba ari cyo kintu gisigaye gituma yige asa naho abanyamakuru yatugendeye kure asa naho ubona nyine atagishaka kuba yakikoza abantu. Sha uri umuntu rwose Imana imubabarire ko no kumbeshyera arambeshyira je nta kibazo mfite mu mubiri wanjye ahubwo komana shaba nonye ndwana, ariko umuntu ntago ashimishwa nuko abaye kuri kiyumva ko yakwikorera umutwaro wundi we umuremereye kurusha uwundi. Kuki uza kunyikorera uranshaka kibandetse mfite ibyo nyebiri ndiho kandi wumva yarakugiriye mu abantu bagiye bakuba hafi hambere muwese hari natananye amereza kuri telefone cyangwa amwira ngo hari ikintu yanyingirije. Abantu bari erega nshobora kuzana nyanga gwamagana ngakubwa ngo ndumuntu wo muri famille wawe hafi kwa mana ndumiwe ko kumira tutitoshe ko umuntu wo muri famille yacu hafi ndose bo nuwaye ntago muzi no mukobwa se n'umuhungu nta profile iriho nta foto pe bashije kumirwa gusa ariko ari nabyo yaba ari umuntu mwiza. None kujya naza kuguhimbira nkakubwira ati wowe Sandra urarwaye yige akujye hafi. Twe ntago twabimenye niba yaravugisha ukuri cyangwa se yaraguhimbiye. Yarampimbiye cyo wenda nicyo kintu kugeza uyu munsi tutaramenya aho tukanigize no gukora ikiganiro ngabana comment zimwe na zimwe ati turaturanye gutya na gutya ni ibyo bose kuki tatakubwiye ujye gufatira imiti. Ntago nabimubajije ugira Imana abana nayo sibyo kandi bakabana neza n'umuturanye mwiza uri amuntu kandi rwose bakabana akiyakira nawe rega n'umuntu nkatwe safite umubiri se cyane aho guhimba ntanga ari byiza simbikunda njye nanga umuntu arampimbira ko nshobora no kumubwira amagambo mabi kubera ko umuntu yaba yarampimbiye simbikunda mu buzima bwanjye. N'umuntu ashatse kumpimbira ari umushuti wanjye ndamubwira ati full stop aho ngaho yararengereye nimba rukuteye sha mu nshuti zanjye nimba ufite ikintu cyo guhimbira umuntu kamuhimbira ko umuntu afite umusatsi kandi nta n'uwo afite. Ige hanyuma ni cyo kintu noneho cyatumye ugwa rero benshi nabonye babyibaza atari ko yige rwose twe twarishimye ko yakijijwe muzamutubariza ikintu cyamuciye intege kigatuma arambarara akagwa burundu. Ibintu byinshi intege nta kintu cyanciye intege niko naje gusanga n'ubundi aho aragenda nabivuga inshuro nyinshi nagiye mbivuga inshuro nyinshi kuba naraguye n'ubushake bwanjye mfite impamvu naguye ibyo nashaka sinabibonye byo baranyigije ibitangaza sinigeze mbibona inshuro nyinshi nagiye mbivuga. So umuntu akwizeza ijuru kandi ari kwisi ukibwira ko ijuru ni ry'Imana abona kwizeza etaje kandi aba muri nyakatsi. Amakuru ya Jane Shangazi murashyabona nawe uracyamuhamagara nk'aba mubyeyi byibuze wagerageje kuba yakwinjiza mu gakiza nubwo byanze uyu munsi ukongera ukagwa yagize neza. Ntabwo kumuvugisha kuvugana ryari damu kwa gatatu nubwo twereka kuvugana nabwo hari ikintu ndi gushaka kumusaba ariko ntabwo ari ikintu ni ibintu bisanzwe namushaka kumubaza kugira ngo numve ko biri confirme
ubundi tuguma aho ngaho twivugana bisanzwe, nta ribi rye, ni umubyeyi mwiza. Sinajya kuvuga ngo yatureze nabi, oya yatureze neza, yatureze Kristu, umama mwiza, nta ribi rye, iyo umuhamagara kwitaho. Hanyuma se Yige, nk'uyu munsi uragenda mu muhanda, mukanya kutubwira ko hari bisigaye abantu bagerageza kuguhotera kubera uwo uriwe. Nzi neza ko kuri uyu munsi njye ntabwo nari nakabyumva, nyuma yo kuba wakizwa ukongera ukagwa, ni izihe mbogamizi wahuriyemo noneho no gusubira noneho navuga muri yasi y'umwijima? Navuga ko kugwa ntabwo ari ibintu, ni ibintu byangwiriye, ariko numvaga n'ubundi ntabitindamo, kuko n'ubundi gakiza saa kanjye, isaha n'isaha umuntu aba yicaye ategereje igihe cyiwe. Gakiza ni aka buri wese, ni aka buri wese, ariko nyine ntabwo navuga ibintu byinshi sinzi kubisobanura, ndi kuva ntazi aho nabitangirira, naho kubisobanura byansaba ibintu birebire, kubisobanura byatuma amasaha agenda kandi asaburisha. Hanyuma se Yige, mbona abantu benshi bakwifuriza ko byibuze ati Yige mujye mutubabarira, bigire bimwe mu byo yaciyemo bimuha isomo cyangwa se bimwigisha. Ati rimwe hari igihe azabyuka agasanga ukuguru kwacitse, ubundi akakuramo ingaruka, ubundi mbese ukabona abantu bahangayikishijwe n'ubuzima bwawe. Nk'iyo umuntu akwegereye akaba yakuganiriza bisa naho akwereka kuva muri ino nzira, navuga inzira benshi bafata yuko ari inzira navuga se gute, inzira mbese idakwiye cyangwa se inzira ifunganye, birakorohera kubumva kuko nabonye umuntu niyo yabikuganijeho ku ruhande gato cyane, umusamira hejuru karakara cyane. Kubera ko manzi ko ubuzima bw'umuntu iyo bigenzeho, kuko ntabwo aba ari umuhanda ugishatse kugenda ku muntu, ko sinanabikunda. Ntabwo nkunda ko umuntu ugendera ku buzima bwanjye cyangwa ngendeho yumva yuko angirira impuhwe kurusha umubyeyi wanjye yanyibyariye, ko simbikunda. Sinkunda n'umuntu unyinjirira mu buzima, kuko unyinjirira mu buzima birangora gusobanurira n'icyo impamvu ukunda. Iby'ibindi byo full stop kuri jyewe, sinkunda umuntu ukunda kunyinjira cyane mu buzima, kuko iyo unyinjiriye mu buzima bituma hari ibindi bintu byinshi ntekereza, kuba wakumva yuko njyewe ni jyewe, ntabwo ndi wowe, kuko ibyanjye ndabizi, ko nzi yuko mfite icyo nikoreye ku mutwe wanjye, isaha n'isaha nzagitura hasi kikameneka. Ko ibyanjye mba nzi ibyanjye, iyo ngiye gufata ubuzima bw'uriya nkabwishyira ku mutwe, nanjye mfite ibyanjye nshyiraho, urumva nikoreye imitwarire. Hari akantu uvuze nshaka kukubazaho gatoya, ati ababyeyi banjye cyangwa se umuryango wanjye, ati nabo nta kibazo bamfiteho, tugasanga no ku mpande baramuhangayikiye. Bw'ubu ubona babyishimiye abantu b'umuryango wawe, cyangwa se hari ukuntu umuntu aba ameze atyo ukabona aragira mu muryango baramuhunga, akagera hariya baramuhunga, ukabona ntibashaka no kuba bamwegera cyangwa berekane ko baziranye nawe? Njye muri famiye yanjye ntabwo, iyo nabagezemo sometimes akenshi ko dukunda guhurira mu birori, iyo nahageze ndisanzura tukaganira, bakambaza amakuru yanjye, bimeze bite, umwana n'uwa kanaka, nagera hariya nasuzuye ati mbite Yige amakuru yawe meze ute, se ko watwanze tukivugisha, ndahuze meze ibyo mfite ibyo byanjye ku giti cyanjye mba ndi gushakisha. Urabona ko gushakisha ubuzima biba bigoye, nkababwira rero nta kibazo, nta muntu ushobora kumpunga, kuko ko umuryango wawe urakwishimiye, uranyishimiye, nta kibazo mfite na nyirawo. Ariko outside barumva aribo bamuhangayikiye cyane kurusha aba hafi, abona amamagara nkamubwira ati nkeneye bibiri yo muri famiye, akabima. Ariko se ngagenda ubwire nk'umuntu wo ku ruhande umwe ati wamaye nka bibiri, ngo ni iby'iki? Arabikubaza ngo ni iby'iki? Ubwo se ugiye kuguramo akantu kandi nkubwiye ko nshonje, akakubwira ngo hey, nimba ushonje tugende nguhahire, akagenda akaguhahira. Ariko nabwo aba akugiriye neza, aho ngaho ababikoze kugira ngo ya mafaranga ntayaguhe mu ntoki, sibyo? Ariko ushaka ibiryo kandi ibiryo yarabikuguriye, nibyo mba nshaka guhaha ngo niye. Ariko ugasanga akagiye kukubaza ibintu dosiye ndende, bikaba birebire, bikarangira n'ubundi akubwira ati
ntayo mfite, hari no kuvuga ngo nta niyo mfite ngo ntabwo ngiye kuyafata ngo mfite ibyo ngiye kuyakoresha. Ubwo se uwo muntu aba ari umuntu ugukunda cyangwa aba ari umwanzi wawe uzagenda n'ubundi wicwe n'inzara. hanyuma njya numva ngo hari igihe kigera umuntu bitewe n'aho ajya akabona ukuntu bamufata ntibamwishimire ntibamwakire nk'uko bavuga guti njyewe hari ubwo nzira uko navutse, kikagira ngo akumva ntiyasohoka akumva yakikingirana mu nzu. Ibyo bihe hari igihe wigeze kubigeramo Yige ukumva utewe isoni n'uwuriwe ukumva ntiwasohoka hanze? Ntabwo bijya bintera isoni cyane kubera yuko ahantu hose aho ntuye hose nta muntu ndabona unyishisha, ntabwo ndabona umuntu unyishisha ngo mbaze ngo uriya muntu no, kuko akenshi siwe n'ukuntu itereye Mana yakoze ko mu mutima utuje, ndabikunda cyane. Kubera ko ahantu hose naho nimukiye ejo bundi ewe nta mutima mubi, ntabwo ndumva ngo umuntu ngo kanaka ngo hariya ngo muri gipangu ngo hashemo umuntu umeze gutya na gutya, ubwo ariko sinajya kukibamo reka ntabyo ndumva, kuko akenshi nk'abantu b'igikondo abenshi baranzi, bazi uko meze, bazi ibyo nkunda, bazi uko nteye, bazi karagiteri zanjye. Ariko Yige hari abana mwiganye muri primaire Gikondo barambwiye ati kera ati yari yitwaga Igete, ati ku buryo namwitaga Yige akarira cyane, ati rwose no mu rugo iwabo yambara amakanzu, yakuze yambara nk'abakobwa. Ibyo bintu ni ukuri? Ni ukuri, ibyo bakubwiye ni ukuri. Benshi ngo mwiganye muri Gikondo primaire. Gikondo abantu twariganye banzi, ntabwo bazi ko nyacyanga imikino gihungu, bazi ko nyine imikino gikobwa, ngo ntabwo wajya ukina n'abahungu. Ntabwo nakinaga n'abahungu, nakinaga n'abakobwa buri gihe. Hanyuma ari icyo kintu kibuga ahita uvuga ngo ibi bintu ano makosa nyashinja umubyeyi, ati niba yaranguriraga agakanzu cyangwa udukweto tw'abakobwa, ati ntabwo nashinja umubyeyi ngo kubera sinzi, ariko njye namaze kumenya ko narapereje nsanga ni ibintu biva nko mu miryango, ni ibintu ugenda bikurikirana. Hari undi muntu mufite nawe? Maybe. Okay. Ntabwo twaguforsa kubivuga ko ubwo ntacyo Yiga atavuze, reka tuba abantu bakuru. Hanyuma Yige dusa n'abagana ku musozo, nyuma yo gutandukana n'umugabo wawe mu rugo nk'umuntu gabo n'umugore nk'uko abitubwiye, hari undi muri mu rukundo kugeza kuri uyu munsi? Oya, nawe ndi single. Uri ku isoko? Ndi single search. Single and searching. Yige murabyumva, Yige atanze kandidatire rero cyane. Hanyuma rimwe na rimwe hari igihe umuntu avuga ati Mana njya mbigerageza nkumva ndashaka kuba umugabo ariko byaranze. Hari igihe kijya cyicara ukabigerageza bikanga? Mbere narabigerageje ngo ndebe ko bivamo, nanjye nsanga n'ubundi ikiri mu maraso ntabwo wajya kukivomamo ngo ugikuremo. Umuntu kuko nagiye mbaza abantu benshi, barabaganga nagiye mbaza, namwe se nk'umuntu ufite hormone ya gikobwa kugira ngo ayirwanye byaterwa n'iki? Barambwira ati wagiye no kwa muganga? Yego. Barambwira ati nimba baravukanye hormone za gikobwa ubwo nyine nuko nyine, ntabwo hormone bajya bazikuramo kuko ni ibintu biba mu maraso y'umuntu, ni ukuvuga ngo niyo misemburo yawe, ntabwo wajya kwikuramo ngo ujye kwa muganga ngo uze ngo tuyivomemo ngo dushyiremo iyindi. Ni ibintu baba baravuganye mu maraso yawe, niko uzamera, niko uzabaho, niko uzarinda upfa ukarinda ujya mu butaka ukimeze gutyo. Ndavuga ati ubwo rero nta kundi, nimba naravutse mfite hormone za gikobwa ariko umubiri wawe ugakora nka gihungu, inyuma gutya imbere n'igikobwa mba numva ngiyemo imbere, mba numva ndi nk'umukobwa. Hari nk'igihe kigera umusore akaba yagira ubushake, ubushyuhe, tujya tubyumva, twarabyize muri za biology ati mu gitondo umusore ashobora kubyuka hari uburyo ki umubiri we wahindutse. We ntibijya biba? Ntabwo byambayeho nk'igito cyane, ariko ntabwo mbikunda kubivugaho cyane ibyo bintu, ntabwo nkunda kubijyamo cyane ngo mbyinjiremo, kubera ko akenshi mba nibereye muri stress zanjye. Ayiye nyine nkaryama nabyuka nkigira muri dushe nkakaraba nkagenda muri shuguri zanjye. Muri make nta byigize bikubaho? Ntabwo byongeye kumbaho, byagumye gutyo. Ndavuga ati buryo ubushake ni kuvuga ngo kwa kundi umuntu ngo yumva ubushake mu mubiri,
kwa kundi ujya kubona ukabona ngo umuhungu byuke mu gitondo ubundi bavuga ngo saa 11 ngo ni saa 11 bajya kubona nk'umuntu none kuko niga muri secondaire muri secondaire ngo icyo gihe waranaga n'abahungu noneho kubera ko muri internet nahagaho nshaka nahagaho nshaka najya mu bakobwa nararyamaga n'abahungu nkaryama bakakwemera abakobwa se kuko abenshi kunundi nagendaga n'abakobwa ntabwo nigeze ngenda n'abahungu keretse iyo navugaga ati uyu munsi ndarara muri doro yanjye uko ngiye no gutangira nagiye muri doro z'abahungu niho bajyanye ibikoresho byanjye ariko nabwo naryamaga mvuga ati naryamaga ndakenge avuga ati nashobora gushiduka ari umfashe nkaryama meze ngo umucyo ugufashe umukobwa umuhungu avuga ati karyama meze ngo mishishisho rimwe bwajya gucya nkongera nkajisha ryarindi ryararikanuye ubwo ariko nabyukaga mu gitondo kuko ni mu gitondo mujya muri dushe mwajyaga muri dushe kujya kubona wava nko muri doro kujya kurubona hasi ngo cya kintu ko mbona gishinze nk'urutoki n'ibiki wowe wapi yego kumana nkabona mu mabox aya baga bambaye nkabona yego kumana nkabona bamwe bose saa 11 yego kumana niba ziri hari ikintu ndi kubona kimeze nk'urushinze nk'urutoki gutya bango raro n'urushinze hanyuma wowe bakakora nabanje nabyuka nareba ndaziriki bari yabite nkahita mfata isume nkishyira ku rutugu n'akadobo kanyanganya muri dushe nkikarabira nkavayo ariko nabwo kanacungaga nkavuga ati kancunge ndebe ko nkabona bari vuga ati hashira umunya bigashira nkabona nta kibazo bifitiye bigendera ko bita mfata sejewe shayige we nari ngukumbere rwose tuganirize ariko hanyuma icyo gihe abantu benshi njya mbona ati gaseka neza disi byatumye n'iryo ryinyo ricika ntugikunda guseka nka mbere ntabwo aseka utse harimo oya jya wisekera nta oya njye n'ubundi ndaseka ndaseka kuko n'ubundi se ariko yege mbere ukuntu wasekaga n'uyu munsi rwose urabona ko bisigaye birimo difference biratandukanye ariko ni igihe gitoya kuko n'ubundi ndi gushaka amafaranga kugenda kurikoresha ugashyiramo irindi bambwiye ko baramwe ngo bazashyiraho irindi Imana ibigufashemo uyabone kandi Imana ikomeze ihira imigambi yawe Imana yahindura n'umuntu byose birashoboka tujye dusabira nabwo dusabire yige ko yazahinduka kugira tubone yige duhite tumutera amabuye shitani iki ahubwo natwe tugusabire kugira uzahinduke umere nk'abo bahungu bose saa 11 bigende gutyo njye nanjye mbasi njye mbona bari rushinze urutoki Mbuye umusore mugeze aho ntajyo rujya rushinga na gato yabihakanye reka byarabuze yige dusoza n'iki wabwira abantu rero benshi ndabizi ko bari bagukumbuye ikintu nababwira nanjye nari mbakumbuye nari maze igihe mpamvu hazamo ibibazo n'amakuru ndavuga ati kamanze nigeze hirya abanyamakuru babanze bambureho nyuma nyine nibiza gucamo neza nzongera ngaruke kandi ndabakunda nibumve yuko kari cyaguye ari cyane ryaguye ntago ryaguye riracyahari n'umuntu nk'abandi n'umuntu afite 9 n'umwana nk'abandi kandi ikindi narabakunda cyane urakoze cyane Imana iguha umugisha namwe Imana iguha umugisha yego Gasaro TV